What's up, my people? Mezemute, everyone. Welcome back to our YouTube channel. Kwa nova shasha mutayemo tuzi. This is Ariela and our new YouTube channel. Nero no kwa sabango mukole subscribe. By the way, ise tutu sawa subscribers kwa wamo wana I honga wasi kukutwa tu ba piti vinu tishia. Tano ne vinu je kuberi kumos. Izani insha machi muri kuyo wana yebo we ni himbi video bjanji. Kanze mbereka bona ukuntu byari byo jewe narabwiye ngo nzajya mbereka ibintu sivyo mutazi ibi ngiyo abantu babizi ni bake I know abantu babizi ni bake ya kanze none reka mbereka kantu kugenza makubita ewa n'utuntu tu life haka turenze sivyo so nkuko mwabonye igitunguru nababwiye kandi na ubuse nongere mbi neka nongere mbivuge ntugateke ibyo bitagira igitunguru ubwo ibyo biryo byahimeze biteko kishanzu katagatunguru uburetse mwe mwikibaza ngo ese ngo uyu muntu ngo ari guteka icya we buretse we kenda nanjye ndiyenduraza kubibona sibyo ndiyenduraza kubibona iyo ni poivre poivre yo mutuku nkaye muyizi arya buriya poivre yo mutuku mu Rwanda zira simbizi hano nabonye ari poivre zo mutuku naza narinzi yanzi kwa ba poivre z'icyatsi gusa ni monseke kongeye nibyo narinze bo poivre zawe nazo ukazikata pora bucece mu gace ne ukazishyiraho ngaho y'intuntu ubundi ugomba gutegura ibintu byose ibintu kintu cya mbere ni ugutegura abantu baza guteka mu kavuyo ibintu byose bakora hirya no hino ibyo ntago bivamo ntabwo uzi ibyo biryo byazo n'ibiryo bwabyo ntago biba biryoshye biba bifite akavuyo muri byo next step ni amagi amagi rero abantu sha ye buriya ikintu bita amagi nzi guteka ibintu byinshi nkoresheje amagi niyo mpamvu mubona ngenda makubita utuntu tw'ubwenge hari abantu bazi gutogosa amagi gusa bakayarya wapi amagi ntabwo ari gutogosa cyangwa gukubita umureti hariya umwe vuba vuba w'inyamirambo ngo bikaba birarangiye wapi ndetse muraje muri akantu ngiye kwitekera ngaha si byo nk'uko mubizi ka gapanu kanjye ka kungu kanjye gashaje kankorera umuti si byo amavuta ushatse wakoresha amavuta cyangwa bata byose ni kimwe poivre nizo zibanzamo ukabanza ukazikaranga nta nkunda poivre zidahiye rero niyo mpamvu mbanza nkazikaranga koko bye ku muriro numva abantu bahita bahekenya ibi poivre bidahiye njyewe ntabwo poivre zihiye rwose zidahiye poivre zidahiye ntabwo njye nzikunda mba numva ntazi ukuntu bimeze so izi poivre rero zaranshaje nabaye ngishya mbona bihise bitukura ariko mpita nibuka ko ari ukubera nyine zisa umutuku nyine tu ntibaze kubacanga nanone ni poivre hari abantu batazi ko haba poivre z'umutuku izo ni poivre kandi mumbaze byinshi hanyuma noneho ibitunguru nabyo ukabishyiramo igitunguru nyine abantu gihindura ni ikirungo ubundi purinsipale si byo ubaye udafite ibirungo habe na kimwe wakoresha igitunguru aba risaba cyane cyangwa hariya twa tuboro tw'umweru tumwe tugorana gutonora harya batwita gute tungurusumu ariko nta nari mfite naragoswe so nongeyemo bata nyine tuko njyewe ntabwo nshobora guteka ibiryo bitagira bata abantu mbere ntayo nari nzi rwose ariko aho nayimenye navuze ati gusimiza mwayibonye ariko abantu batazi gusimiza uhita ngo bibamenekane ngenda ubutetsi buriya badaje dore amagi saza hano ubu ikintu mu mutwe mu kuvuga ati aho papa agiye kwitekera umureti buretse gato n'umureti n'inventinze ngewe urumva umureti ngewe n'inventinze ubwanjye mbese mwabonye video itangira ukuntu ariko nari ndi gushuna buretse noneho uraje urebe si byo ntushyiramo ino kamera nk'umuntu ugiye guteka umureti ibi nta muntu byananira si byo umureti nyine bisanzwe urategereza sibyo akanya umureti ukaba umeze fureshi munsi bikaba byomokamo neza fureshi urumva noneho mbere yuko nyine hejuru uhafatana like sibyo hatangira kuma like wamazemo nyine sumba bivuga gute wamazemo ari amazi y'umureti so ngita amazi amagi mabi sibyo
mbere yuko nyine bishiramo byose uraho utufata tortilla ukayishyiraho hejuru sibyo ewe tortilla ako tortilla murahezi murasobanutse ndabizi iyi tortilla none uko tuyishyiraho hejuru none uko mubona ndi gutsindagira nyine no kugira ngo bise nk'ibifata sibyo bise nk'ibifata ku buryo ucuritse kuriya nyine urabona ibimeze aya byaranshiranyemo gake ariko buriya ntacyo bitwaye bwa mbere nteye ku mureti wahindutse umukara wose ubu ngubu wese ubu ni spesiyale rwose umeze fureshi noneho ukahita nyine uhinduriza sibyo urabona ko aha handi nyine nahindi gutsindagira none wagiye munsi none ugakomeza none ugatsindagira gutyo purampora sibyo kugira ngo bifate munsi nyine bifatemo bimere bibe bikamatanye sasa noneho ngewe rero hano nese nongeramo iki tuntu tujambo urabizi jambo rwose ngewe na jambo kandi nk'uko nawe babwiye ntugateke ibintu utabanje gutestinga uko bimeze uzi hari abantu bahita batujugunya mu nkono vuba vuba ntabwo bikunda jya ubanza utestinge sibyo wumva ukuntu utujambo twari turyoshye buriya rero so ukoresha ijambo ushaka eshatu enye uko ubishaka uko ushaka nyine bitewe n'uko uri bwumve ngewe ubwo hano nakoresheje ni iya gatatu iya yindi nkuyemo rero sisiteri aba ameze nabi ngo se rwampaye rwampaye nkumva ntamubwira hareka ngo uheda noneho hejuru ya jambo ugahita ugira ute urenzaho utuntu tw'uducize cize buriya nayo n'isi guteka ibiryo birimo cheese aba ari fresh ariko ntabwo ari byose nyine bimwe na bimwe nyine ugomba gushyiraho hano rero njye nshyiraho cheese nyishyira hejuru ya jambo ntabwo nyishyira munsi ya jambo hejuru ya jambo kugira ngo ize gushongera kuri jambo numva jambo ihita ifatana n'umureti mbese ibintu byose bifatane bihwane mbese ewana ni pata na rugi ubu nyine gutyo nyine urabona ko isi iryamaho fureshi ntabwo ubishyira mbaho njyewe nuko mfite agapanu gatoya sibyo ariko ubu mfite ipanu ndende ntabwo ubishyira hagati biba byiza ushyize ku ruhande rumwe kuko sitepu igiye gukurikira uhita ubigira nyine wubikaho nyine tu wubika igice kimwe ku kindi muri kubyumva ariko buriya buretse ibingibi nyine urabona ko ngiye kubura igice kimwe nkishyire ku kindi nyine tu kugira ngo bihwane nyine subu nabyita gute ni nka kebabu y'umureti yewe wewe uzi ko ari byo ni kebabu y'umureti gakeya kuko ntabwo iyo ubikoze vuba vuba wirukanka ushobora kuhita uyica nyine turutira nubwo iba yakomeye itagitose ariko hari uku boro nyine ushobora kuhita icikamo kabiri ugasanga boro yawe irapfuye ibyo nanjye ni agatipu mbahaye saro uko mba n'abagize uzi wagize ni iminota ingahe ibiryo by'aba ntago ibi ntago ari iby'abanebwe utameze neza ntabwo wabishobora gusa ni izi fudu ushobora kuyiryaza yo lanshi ushobora kuyiryaza yo dina sibyo kuko urayirya ugahaga boro iyi boro urayirya ugahaga kabisi reba iki kintu wari ukizi tuvugisha ukuri wari uzi ko ufata amagi ugakubita ukajugunya mu ipanu rimwe kabiri gatatu ukazengurutsa ngo umureti ukabura iki ni ikintu uzi gutekesha amagi ni iki uvanemo bimwe n'abakopesha bya mbere si byo video mutayizi nawe mugiye munsi muyirebe nayo irahari indi ukundi kuntu ushobora guteka ikindi kintu ukoresheje amagi si byo amagi ntabwo ari ayo gutogosa ngo ni umureti w'ikiziga gusa bitarangira ubuse simbereza akantu k'ubwenge uri kubona gutyo ariko iryoha kubi we noneho reba ibintu byose biba birimo si byo noneho nyine mbega ibaba we ntabwo noneho nanjye reba cheese ishaka uzi ko meze amazi wana yewe ndakubwiye ngo uwo uzagenda uyitrayingi uzambwire simba mbakubise akantu k'ubwenge ariko ubuse aha ngaho